Ariko amakuru wenda bavuga muri rino shyamba niyo nawe urayazi? Shakirika ku masaha y'umugoroba, naho ubundi ku manywa nta kibazo kiba gihari. Ku manywa abantu baratambuka ntarebe. Namwe murabona ko mwari muri kwitambukira nuko duhuye nyine twigendera natwe. Ibihe byiza kuri wowe wakoze subscribe kuri Dushimento Films Entertainment, tuguhaye ikaze. Uyu munsi rero turi mu ishyamba nk'uko mubibona, turi mu ishyamba ry'ibibazo niko nabyita, ni ishyamba ry'ishikoko, ni ishyamba ushobora kukujugunyamo ntihagire ubona umuntu cyangwa ntuzamenye ahantu uri. Muraho neza? Muraho neza. Ko muri iri shyamba muravayo mukajya he? Tuvuye ruguru ku muhanda. Iyi nzira sigera he? Iyi nzira irazamuka ikagera ku muhanda. Muraho neza mugabo? Muraho neza. Nta makuru? Ni meza. Muri abasirimu? Tuba turimo twitemberera. Nk'uko mubibona ndi umunyamakuru wa DTV Entertainment, na twaba tugeze muri rino shyamba bitewe n'ibyo wenda barivugaho. Baravuga ati hano muri shyamba batega abantu. Ntabwo batega abantu, none ubu yaba batega abantu tuba tubashije guhura namwe. Baravuga ati mu masaha ya nijoro batega abantu benshi cyane. Amasaha y'ijoro byo urebye nabi bahakuvunira. Nk'ubu mugize nk'ikibazo wenda, mugiye nko kwa muganga nijoro, mugize nk'akabazo mu rugo bikaba ngombwa ko mujya kwa muganga ari nijoro, ubu mwanyura hehe? Muri icyo gihe twitabaza nka moto tukayihamagara ikaza ikadutwara. Hano hepfo gato hari umuhanda ushobora kunyuramo moto, urabona yuko hano nta modoka yahagera. Ubundi dutuye hano hepfo, dutuye hano hepfo ntabwo tutuye ruguru, twari twatembeye. Uyu ni umukobwa wanjye. Uyu ni umukobwa wawe, witwa nde mukobwa? Nitwa Rusi. Witwa Rusi? Muvuye gushopinga? Cyane, tubimazeyo. Mubimazeyo byose? Cyane ahubwo. Umuntu agiyeyo nta kintu yabona? Nta kintu mwakorerayo pe. Muduhaye iki se? Tuje mu rugo tubahe ibiryo. Ariko amakuru wenda bavuga muri rino shyamba niyo nawe urayazi? Shakirika ku masaha y'umugoroba, naho ubundi ku manywa nta kibazo kiba gihari. Ku manywa abantu baratambuka ntarebe. Namwe murabona ko mwari muri kwitambukira nuko duhuye nyine twigendera natwe. Nkamwe mumenyereye inaha muri aya mashyamba, murabona ko ni naho duhuriye. Amashyamba koko baherutse no kuhafatira abantu nyine barabambura, nibyo? Aha hantu ntabwo ari heza ku masaha y'umugoroba. Ni ukuvuga ngo haba harimo ibirara nyine. Ubu hano hepfo harimo ibirara? Ku masaha y'ijoro ntabwo ku manywa wababona, ariko nta muntu upfa kuhigereza ngo ahanyure nijoro. Bavuga ko za marina ariho baza gutegera. Urabyumva nawe, twe tugerageza gutaha kare kugira ngo tutabasha guhura nabo kuko ntabwo ari beza. Aha hantu nawe urabona yuko ari ishyamba ryijimye, nturi kubibona se wowe? Iri shyamba nanjye nibyo nahoze mbwira abantu, mvuga ati iri shyamba bashobora kukujugunyamo ntihagire umuntu uzanakubona cyangwa unagutabara. Ni ishyamba rinini koko nk'uko mubibona. Gusa nyine ni icyo kibazo wenda cyacyanzanye hano kugira ngo wenda ngire nawe tuba. Imana ishimwe kuba duhuye. Imana ishimwe kuba duhuye. Ntose mwari muzi ko duhura? Oya nyine natwe twasabaga Imana kugira ngo byibuze duhure n'abantu tubabaze ku bisambo biberamo hano. Ntabwo mwamuzi aho bitaha? Ubwo se wamenya ahantu igisambo gitaha wowe? Nyine wenda nk'abantu mutuye hano hari igihe baba bavuga ati ibisambo ngo hariya muri kariya gace niho byirirwa cyangwa niho bibarizwa, tunagiyeyo n'aya masaha wabibona. Oya none ubwo wafata umuntu ukamwita igisambo utaramubonye akwiba? None se nk'ubu reka nkwibarize, nkawe wenda nk'umuntu mukuru umaze inaha igihe kinini, byanze bikunze ntabwo wayoberwa ibisambo ahantu bibarizwa. Urabona wa munyamakuru we, njye ndi umuhinzi, uretse ko nari najyanye n'umwana wanjye hano ku isoko, urabona twahuye n'ikibazo cy'izuba turarumbya, urumva yakerewe kujya ku ishuri. Urumva rero nzinduka njya guhinga, ntabwo namenya ngo indiri y'ibyo bisambo ni iyi cyangwa se biherereye aha, urumva nzinduka nigira mu mirimo yanjye kugira ngo nyine mbashe kubona uko ntunga umuryango. Ariko ubwo usibye ibyo bisambo kuba byambura mu masaha ya nijoro, ntabwo byica abantu? Bakwambura ibyo ufite bakakureka ukagenda. Kuko iyo utabateye amahane ntibagukubita, iyo ubateye amahane baragukubita bakakonona bakaba bakuvuna, urumva. Ariko ubundi natwe twirinda kuhagenda nijoro kuko urabona ko ari inzitane. Ni ukuvuga ngo mu minsi ishize Hari amakuru yacicikanaga ko hari ibisambo byambura n'abantu bikanabica bamwe na bamwe, nibyo koko? Ibyo ngibyo ntago ari muri aka gace, niyo ruguru za Masaka mu mujyi haruguru hafi, uzamutse urenze mu Biryogo, ariko dukajije umutekano. Ubu ngubu dukora amarondo ebana. Ubu umutekano urahari. Twiteguye ko bitazongera kuko natwe tuzabyifatira. Rwose nibyo rwose, kuba mukora amanyero rwose nk'ubu nkamwe, wenda nimba mukora amarondo menshi cyane atandukanye, buriya ntabwo muba mufite n'ubwoba ko ho babagirira nabi? Ni ukuvuga ngo ugiye kuvuga ngo uragira ubwoba ngo barakugirira nabi, Namwe ntabwo wazabasha kurinda ibyawe. Ni ukuvuga ngo ubwo tuba twiteguye ngo naza dutabarane, naza ari umwe tuhamagarane nk'ingo nka 20, twese tubyukire kimwe, ntabwo icyo gisambo kizaducika. Maze ubwo muvugije induru ntibyakwiruka? Umva, byakwiruka ariko twaba twabyutse. Cyakugera ukagifata, mugenzi wawe akaba ari hafi, urumva? Mukabigura. Ku buryo bitabasha kutwangiza. Ubu twarahagurutse, twahagurukiye amarondo. Nibyo rwose. Mwagira iyihe nama ku bantu wenda byambuye, cyangwa se mwahumuriza abantu? Kuko hano amakuru arazwi ko muri rino shyamba habamo ibirara koko bitandukanye by'ingufu. Nk'ubu ngubu wenda ntabwo muba mufite nk'impungenge ko byanabasanga no mu mago yanyu? Mu mago ni ukuvuga ngo bitewe n'uko twakajije ubwirinzi, tuba dufite nimero z'abashinzwe umutekano, dufite abanyerondo b'umwuga, ariko tugomba kubafasha, urumva, ku buryo iyo duteye induru baza bari hafi, abaturage twese tukabyuka. Ubu nta kirara gishobora kudusanga mu ngo ngo kije kuduhungabanya. Nibyo Urumva, rwose. twarakajije umutekano. Ubu Nibyo. i Masaka bimeze neza, ubu hari umutekano, isaha n'isaha yose wagenda. Gusa nyine urabona nk'iri shyamba ntabwo ari iryo kugendamo nijoro. Ariko ubwo nyine mu ngo zacu ubu dufite umutekano kandi dufite uburinzi. Irondo ryacu rirakaze, abakora irondo ry'umwuga turabafasha, iyo duhamagaye baraza, natwe tukabyukira rimwe. Mukabafasha, mugahanahana amakuru. Duhanahana amakuru. Ubu tuba dufite nimero z'abashinzwe umutekano. Ni ikintu cyiza rwose. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza. Sawa, namwe murakoze. Gusa muradutunguye nyine. Tubatunguye gute se kandi? Twakabagejeje mu rugo tukabakira, ariko urabona yuko tuvuye mu rugendo. Reka tubaze no mu rugo hari ikintu kiri yora? Ntabwo byabura. Hari iki n'iki? Ese kugira ngo mbikubwire? Mwatubwira nyine natwe tukaza. Oya, mbikubwiye ushobora kubyanga, ashobora kuba hari ibyo udakunda. Nanjye ndi umuntu ugira appétit cyane, wenda abadukurikiye barabizi, ndi umunyappétit, ntacyo gira icyo umbwira ntacyo. Ukunda iki se? Iki gihari cyose nta kibazo, ndisanga. Okay, hari ibijumba bigeretse ku bishyimbo. Aha n'ukuntu nawe mbikumbuye disi. Tugende rero. Niyo babitetse? Eh. Umva mwana wanjye, aba ni Abanyakigali berera amafiriti, ntabwo ibijumba babi urababwira ibishyimbo se? Barya inyama. Tuba tubikumbuye muzehe. Barya inyama. Tuba tunabikumbuye. Baba bagira ngo batwumve. Mwana katugende, dore urabona ko n'imvura igiye kuza, twari tumaze iminsi twarayibuze. Imana yaratugiriye neza, urabona n'iri shyamba ryatoshye, iminsi ishize ryari ryarumbye. Oh, nimba ryari ryarumye, ibyo bisambo ubwo byari byaragiye nabyo? Oya, ntibyabura aho byitsimba kubera kwitwikira ijoro, ko nyine urabona ko Imana ntacyo itanga. Imana yatugiriye neza musore we. Ubu mugiye kweza mupakire mu Umva. modoka. Ntabwo wabonye nta bigori wagiye unyuraho aho hepfo? Ibigori birasa neza, intoki zirasa neza. Ntacyo Imana itadukoreye rwose, twabonye akavura. Ni byiza rwose. Twabonye akavura rwose. Ntacyo twayishinze. Aha, ubwo ntacyo, reka tugende muduhe nimba muvugisha ukuri. Tugende, nta nibi. Siko muri sérieux koko? Ntabwo turi ibisambo. Ntabwo muri ibisambo. Sawa, mukomeze mugire urugendo rwiza. Byamaye inka. Ntacyo, mugire urugendo rwiza, natwe reka tube muri iri shyamba mutatwiriraho. Sawa, murakoze. Sawa, sante sante. Mugire urugendo rwiza. Tuzasubira. Sawa sawa. Nkuko mubyumva rero, iri shyamba mu masaha ya nijoro, kuko haba harimo ibisambo bitandukanye, niyo mpamvu wenda twasabaga wenda n'abashinzwe umutekano byibuze na nijoro tukajya tugenda neza, nta mu bintu mu mutekano, kuko urabona nk'umuntu agize ikibazo nka nijoro ashobora kubura uko ataha cyangwa uko ajya kwa muganga ajye kwivuza, bitewe n'icyo gisa n'ibyo bintu tuzi mu masaha ya nijoro biberamo. Ugasanga tubuze n'inzira, tubuze iki. Turagira ngo byibuze umutekano, nk'uko tubibashimira, nk'uko twumvise bari abantu, bari abaturage bashimira cyane, turagira ngo mugume mudufashe koko umutekano ube mwinshi nka leta yacu twishimira. Murakoze cyane rero, turabakunda. Hasta la vista, bye bye.